Shimire bakunzi ba Kasa TV, ubu tukaba tugeze ahantu dusanze umukobwa yitwa Yvette. Yvette meze neza? Emeze neza cyane. Komera. Yvette rero ngusanze nayo ndetse hano sina kibazo. Icara nta kibazo. Yvette ni byiza cyane rero tubagusuye dusanze wicaye muri kajaride kawe ndabona ahantu heza cyane. None ko byutse wicaye muri jaride byagenze gute? Nari ndimo ndaruhuka ndi gufata akayaga. Kamu gitondo? Kamu gitondo. Yvette ariko ndabona mwene misuke cyane rero. Ndakeye cyane kubera nyine bigabo bifite kofi bimaze bisubira. Ivi urasekeje cyane kabisa. None se ubwo bivuze ngo umuntu wese aje kureba wamwaranje afite ikibazo gikomeye. Ntago ari buri wese. Nakubwiye ngo buri wese ariko uwo nshaka cyangwa nyene numva ko mbose harimo abambajije ngo naravuze ngo bagabo bisuku. Ngo naga ari buri wese kandi koko nabagabo bisuku kandi nkunda abagabo b'inzobe bareba nini. Ubwo ngiye no kuvuga ko ntarimo bo wakunda muri rusange. Ntago wowe urimo kabisa n'ingubeshye. Nkubeshye. Ariko Yves nyine ngo ukora massage ngo ka massage wakora cyane. Ndagakora cyane ariko cyane si hose ni ku gitsina. Massage y'igitsina bayikora ndayikora neza hahandi niyo abagabo bafite ibitsina bigoramye hari uko bisanga umugabo afite igitsina kigoramye kitambitse no kugishyira mu gitsina cy'umugore ugasanga sinzi irahengamye cyane. Ifite ibyo bintu rwose ko gitubeshya nago bibaho abagabo mwese namufite imboro zimeze kimwe ziba zihengamye zimyezi ariko iyo waje umva nkukoraho rikaka. Yvette none se abantu bashaka gukoresha massage bababwira numero zabo uzemera baje gushakira gukoresha massage? Nazibabwiye. 078 42 72 385. None se massage nangahe? Biterwa n'uwari ukuntu abagabo batameze kimwe batarakoze ikofi kimwe kandi cyane nakubwiye ngo si buri wese wa mugabo uba wambara inkweto yakuramo akantu kaboya wa mugabo ufite isuku ufite isura ubona ko ari umugabo mwacana ahantu bakabona ko mumeze neza. Ubu ngubu mukorera ka massage? Ubu ndagakora. Kurangahe wenda mu buraburizo amake uheha hano? Amakeya ni 50-40. Ariko icyo gihe abaranarara ariko bibaye ngombwa bitewe n'ikofi ntago yarara urumva ko atarara atanguriye agafi ka yanzoga ihenze ntago urumva ko bigomba ikofi nara upfa kurara. Yvette rero reka tugushimire cyane ahangaha ndi kuri Kasa TV. Kasa TV ni channel abantu bamaze kumenyera cyane niba uterakora subscribe wayikora kano kanya kugira ngo ujye ubona ibiganiro byacu bica kuri Kasa TV. Nanjye umunyamakuru wa Kasa TV nayo ndaho ngaho ariko ninambibutse nyine ko dukina no kuri filime za Bushake TV aho natwe tuba duhari cyane. Yvette hanyuma rero ubwo umuntu waza ukamukora ariko abagore ntabwo bakorera massage? Oya abagore nabigisha ukuntu bajya bakira abagabo babo bagafata abagabo babo kuriya ngo umugabo nazi kurongora. We mugore nimba ubizi ko barongora igisha umugabo wawe akurongore neza nawe unuka. Yvette ndabona rero ushobora kuba cameraman Nako bavuze ngo ngende ikigabo kimwe ntabwo byakunda nyine. Ntabwo nakwemera. Ko ndi gikara cyane. Oya. Ukunda aba nka cameraman ukora meze ni nka ukunda binzobe bashinguye bareba. Ariko nanjye nuko nicaye ko ndi muremure. Oya ntabwo uri muremure urabeshya. Nakubonye. Boy kigaragara Yvette ufite inyo nziza useka neza byo nta kibazo kirimo. Yvette ro wihangane turi kwitambukira turi kwigendera nyine tugusanze hano wiryamye hano ni byiza cyane. Reka tubwire abakunzi ba Kasa TV ko nubundi biganiro byacu nagahoraho wababwira muki se wewe? Nababwira ngo Yvette ndabakunda cyane. Nababwira ngo ndabakunda cyane kandi bajye bagumya barebe ibiganiro byacu. Cyane abandi bari bano banditse ngo Yvette TV basacinge bahite bakora subscribe. Yvette urakoze cyane rero reka mbe nkuretse reka nanjye nkomeze turi kumwe twigendera no kutubusanza hano ryame muri kajeride kawe. Yvette umunsi mwiza. Murakoze cyane. Okay.